Ndakwiyamye nyine. Ibyo bisubiremo, uranyiyamye? Ndakwiyamye, uranyumva? Se watuje tukaganira neza? Niba uri gusara nk'umwana w'umukobwa uvutse ejo bundi, njye ngana gutya nkaba ntarasara ngo nkubwire, ne nakubwira nawe n'umunsi n'umwe. Nuko natajya nkubaza ubusa, nuko najya nkubaza ubusa. Ubu urifata ubu ugiye he? Nta n'isoni. Reka nkubwire, ahubwo ntabwo urambona. Ubu witeye ugiye kure, usi utangiye kujya mu bagabo ngana gutya mukobwa, cyangwa mbwire papa azanga ahita agushinguza amaso rero. Usibye n'ibyo ngibyo, papa se wanjye nawe yarabimenye. Ngo tuza tuganire, tuza tuganire. Byatuvugane. Aho utongera kumbwira ngo uranyiyamye, ngo ntabwo nshaka. Wongera kumbwira nanjye gukora iki? Turumvikana? Ntunyumvira kandi ni icyo kintu cyawe rero. Yesu we, reka tuganire neza. Ibintu byo kumbwira ubugoryi iki? Ntabwo ujya uvuga gake, umenye ko ndi n'umurasiti nkangaha baranzi. Umurasita se? Umurasita n'ubugoryi gusa. Ubuse ni bande bakuzi? Nkebaze abaturanyi banyuze aha ngaha bakumva urimo uravuga ngo ndi nsiba umuntu w'umusitari kabisa. Umusitari se? Ese Umusitari ntabwo wo na he? drip ndiho man. Drip se zahe? Kuri ingegera ahubwo. Ndebera abakobwa.